nanjye nawe tungana umukobwa wanyu mukunda mu herwe Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Mora niba za ninde naririra narewa
kivugira ese ninde ubu buzima mpura na kaga mora ni none nyese amazi ya akuruhuje mu mutwe amagara ruhorongo cyane ngo nani umanwa amazi ya mare oya ntacyo ndakomeza nyamwe nari sikishye ngira ko yamara nka wagira ngo nzo guri kuma ngo tishye ni stress z'akazi nsa umuntu w'amazi atereka niyo amazi ndako tamara gahita shiramo suko bwo mwaramenye nako nk'ibikoma nyine mu gutemera nka cyangwa amaji niko sasa rero nakomeza yamafaranga narayibonye yego yamafaranga nagiye gusaba cyangwa cyangombwa narayabonye barayampaye n'uwo yaguhaye kera heze ngo yazanye none oya pana none anga n'ubwo ikintu kiriho nagomba kuvana amaboko mvuga ugakora tugakorera ubwo gusa simpa Egera amafaranga narayakoresheje nako nzanayakoresha amafaranga narakurigiye kuyakoresha kuko ngiye n'urantera impungenge ese baguhaye angana amayangaye bampaye menshi ubundi kuri iyi nzu baguhaye amafaranga ariko ega ntabwo nayigurishije nta ni nko kuyigurisha ntabwo inzu nayigurishije ni banki iyi nzu yagiyemo nk'ingwate ibyibuka ntabwo bashobora banki ntabwo ushobora kuguha amafaranga uterekanye nibura ingwate kugira ngo nuramuka ubuze ubwishyu bazabone uburyo bayiteza cyamunara ahubwo nudakora n'akazi kawe bazayiteza cyamunara wangara ujye guhoba tujye guhobagira hanyuma musore ndashaka kumbwira ko mbona nanjye nawe tungana umukobwa wanyu mukunda mu ruhe rwego rero papa muto ngoje ikibazo cyiza kuko namaze igihe hanze ndi kwiga ntabwo ari byo nkubajije ndashaka kumenya umukobwa wanjye umukunda mu ruhe rwego ubusa bya bindi byanyu mwirirwa mwimaringa mwarangiza mugafatira n'abana b'abakobwa ngo mugiye kubakundamo bashukisha amafaranga ubwo rero waramushitiye ngo uri umudogiteri wabonye aho umwana w'umukobwa ari uza kwerekana nk'uko wabivuze abamuto ntabwo agiye kure n'ukuri nk'uko wabivuze ni mukuru ntabwo ukwiye gukundana n'umukobwa wanjye rero ibyo uri gusobanurira ndakomeje kwiga amashuri ngiriye cyo gutinda gushaka ntabwo ndi ba bandi bafite za nkundo z'udusoresore tw'iki gihe nzi ibyo ndimo ntabwo nabanje gutesha umwanya mu mukobwa wawe nk'uko wabibonye nawe nyiri kundi mukuru ntabwo arakomeza kandi yizera ko bizagenda neza uramukunda umutima wanjye wose soma ariko soma ku gacupa ahantu nzajya mpora ngaruka ariko akabyere kabone isa aya ntacyo urisanga hano se ko ari mu rugo ahubwo se papa muto aya najya ngo ngende ariko kose ntiwihuse di oya kuko hari umurwayi ufite appointment nari kwakira ngo najya ngo ngende murebe kuko namuhaye amasaha ndabona n'amasaha yegereje ahubwo hari ikindi nari bagiye kubwira kuko umuto nari yambwiye ko wari urwaye naje gushaka narashize uko wabyumvise ni muganga ndashaka kuza kugufasha nyine nanjye nkagira icyo nahari icyo nakora nk'umuganga nkagufasha ntahari ntuzagira ikibazo ufasha ndabwimiye komera cyane komera rwose oya ntacyo ntiwumva ahubwo amakuru meza ibyo ndabyishimiye ya hanyuma rero nanjye nyine mba nibere mu buriri ntabwo nuko mbona umwanya munini twawihariye ariko mwebwe mufite uko mujya muganira reka ngende rero nasize wa mugani rero kandi yizera ko urarwaye kandi koko nta merekezo n'uwicaye reka mpaguruke ngende
kandi mbona mutona hari yaguma ntacyo ko ndikwiye aya nakwigiza imbere ahubwo wenda banguke urumva ko imvura itangiye gutonyanga aya ntacyo baswera ko mfite umurwayi eh cyo guhita nihuta vuba nta kibazo no kugemera kitamfata eh ko mutona musamerekeje bishobora kumfata amasaya oya rwose nabyo ntacyo kandi ubwo ufasha bwanyu turabwishimiye sa rero kandi mwakoze kunyakira oya nta kibazo muto bayi eh ubwo mana kibazo umaga aha ariko buraye ari kukurenza irembora reka mamagara isoga basa sugabo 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 sabwe fungurira umushyitsi bye bye ariko inzu nayigurisha nayigurisha tukatukirimo nge nayitanzemo ingwate kugira ngo akunde baduha amafaranga mvuze ngo akunde baduha nako barayampaye ariko nubona bayampaye nyine nawe yafite uruhare ariko igurisha nyigurisha iki nayo nagurishije ariko nawe utajyayemera kadamu nkabayemo ibibazo bihari ariko nibiza nyine tuzuhangana nabyo cyangwa nawe Papa kombona gutekereza cyane. Hmm? Aya nacyo. Nakumushitsa ngira mushimeze. Kandi suga narakwiyamye. Ntuzongere kwinjira muri saro utazi ko ndimo. Umva ikintu kiza cyikoroza. Senye yabaye cyikatari. Papa yikurakaza mbere. Wabaye. Hani ibindi akaza ni byinshi. Ni gute wowe wifata nguje ku presidenta? Wabonye aho umukobwa yifata ngo agiye kwerekana umugabo. Hakubundi muzamenya umuco ryare. Hakubwo ntimubone ntimwikanga igihagararo mukibwira uko mukuze mu myaka. Uriya muntu ubonye ingano ye. Murakundana. Murakundana. Eh. Ha. Aragukunda.
nawe uramukunda ngiye kukubaza ikibazo kimwe kuva mwakundana amaze kugwa amafaranga angana iki hari amafaranga yari yaguha nibura ushobora kuvuga ngo amafaranga yakoze igikorwa runaka se papa ya mama franga arakintu ngiye kuyakoresha kumba nabuze ibyo ndya mu bucucu bwawe ntabwo amafaranga umuntu ayaguha ari kugiye kuyarya gusa ubuse sinkenenge kwivuza nubwo wenda yemeye ko hari icyazamfasha ariko buriya nibura mu maranye igihe kingana iki se ubundi kingana iki nyine nyine ntabwo ashyize igihe kinini mu mutwe uracyari umwana ntabwo uzi amezi mumaranye ubundi njye w'ukwezi nkuvunjamo amafaranga niba mumaranye amezi atanu yakaba amaze kugwa 1500 haguruka ugende kose papa kose papa ntabwo kuba komera ko agiye kuvuza ntibihagije birahagije nyine nayo nzaba ndeba ibyo birekera hari ukubwiye ngo wandurure twaraji yawe hanyuma si ibi ngibi n'ubundi akura ikigo ry'icyangwa Panya ubugingo wakubika kubitwa n'inkuba shakana panya ubugingo suri mu biki bino andurije nibi bintu se Mana tegi gishura nwihishemo